Murakoze pastor. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Kongere tuzamura ibiganza turamukanye. Yesu ashimwe. Abatanzi nitwa Dream Isigaro, nkorera umurimo w'Imana muri Washington. Uyu ni umushumba wanjye mukuru w'itorero, yitwa Scott Dagley. Uyu niwe mu sound engineer wacu kuri church ya dukorana, yitwa David. Iyi ni inshuro ya kabiri tuzanye mu Rwanda. Ni ababyeyi beza guhagurukana n'umushumba w'itorero rinini ringana nk'iri kugira ngo ahaguruke asige itorero mu byumweru bibiri byose. Tuvanye nabo muri Congo mu minembwe, twagize ibihe byiza nabo. Ni umuryango mwiza gukorana nabo, kwemera kujyana nabo iwanyu bakihanganira ibintu byose twaciyemo. Rero ndabashimiye cyane kuba baremeye gufatanya natwe. So hariya witwa Patrick, ni umwe muri timu yacu dukorana hano. Dukomeje gusangira ibyiza. Abandi bazaho murabazi ni abaririmbyi beza dukorana, ni abakozi b'Imana Imana yasize amavuta kandi irimo kubakoresha muri iki gihe. Ndashimira pastor waduhaye umwanya. Imana ibagirire neza. Nijoro narimo mubwira ngo ntago ari ndi bufate no for an answer, kuko twaramushingiye nta bundi buryo nyafite. Muhamagaye uyu munsi kuza gufatanya namwe, namubwire ntabwo uri bumbwire no, kuko numubwira no ndibuze guhamagara basobukwe tuze kugira no kuganira neza. Ariko ndagushimiye cyane. Ndashimira na Bishop twaravuganye nawe, nubwo atari hano ariko twagize ibihe byiza byo kuganira n'inshuti yanjye. Imana ibagirire neza. So twaje kubatumira, dufite konseri mu cyumweru gitaha. Iki cyumweru dufite nako tuzaba turi kuri Ntare Arena. Rero muzaze dufatikanye dushime Imana. Ubwo mwibuka bushize baduhagarikiye konseri nyuma masaha 12 mbere y'uko konseri iba, benshi bari baguze amatike barabatabanye natwe kuri uwo munsi. Rero ndabasaba ngo umunsi muzaze icyo gitaramo tugisoze, tusezerere corona, tubwire ngo twatsinze. So ndibuze gusaba abagabo bicayeho gato ko ntabwo bari buririmbe kugira ngo baze guhaguruka mu mwanya, ndibuze ntacyo bitwaye. So Scott, you may be seated. You will be speaking right after the song. Thank you. So murashaka ko gutwara mukanya, ndibaza ko ndi umushitsi. Abashitsi burya baragiye baba bafite privilege rimwe na rimwe yo kuba basaba abantu kugira ngo bahaguruke. Turamukanye mu ndirimbo. Ababishoboye bava hasi tukaramukanya. Yesu mwami urabereye, duciye bugufi muri uyu mwanya. Uri Imana idasanzwe, tuzamuye kubaho kwawe mwami muri uyu mugoroba. Reka icyubahiro gikomeze kuba icyawe, kubaho gukomere kwawe mwami. Yesu mwami. Thank you Lord. Yes, so very much. Yes, so very much. Fuge, Fuge, Nyoni murukerera kuvuga gukomera kwawe, nyibutsa wongere unyibutse. Yes mwami, nimbyibagirwa
Mwami uza nyibutse Mbyutsa kare Niwemere ko ndyamira Mpore mvuge ineza yawe Ku buzima bwanjye Maska zishamba Shakurimba na watu kuchogito limukizi Mira himbaza Ndete na vyuka vyumba Nikuchise Nikuchise Umono waremye Yakuiba girwa Yakuiba girwa Rimu vengo ibiguruka vyose Ibiguruka Inyamaswa zishamba birahimbaza birahimbaza ndetse nabyuka byumva nikukise mwana nikukise umuntu waremye yakwibagirwa yakwibagirwa komeza urimba natwe ibyongo biguruka uremye ibiguruka ibiguruka Inyamaswa zishamba birahimbaza birahimbaza na ukabyumvura mwana ndetse nabyo kabyumva nikukise nikukise umuntu waremye yakwibagirwa yakwibagirwa umuremyi wa byose yibutsa yibutsa wongera unyibutse ntibyibagirwa ntibyibagirwa mwami uza nyibutse mbyutsa kare mbyutsa kare niwemere ko ndyamira mpore mvuge neza mpore mvuge neza yawe ku buzima bwanjye nyibutsa nyibutsa wongera unyibutse Nimbyiba Mwami uza nyibutse Mbyutsa kare Mbyutsa kare Niwemere ko ndyamira Mpore mvuge neza yawe Ku buzima bwanjye Mbyutsa kare Mu gitondo Niwemere ko ndyamira Mpore mvuge neza yawe Nubona nariwe Ku buzima bwanjye Nubona nariwe Jitsi nage Nuna kure Nsubisa mimbaraga Nami nubona nariwe Nubona nariwe Jitsi nage Jitsi nage Nune kure mami Nune kure Suisa mimbaraga Nubona nariwe Nubona nariwe Jitsi nage Jitsi nage Nami nune kure Nune kure Hey Suisa mimbaraga Nubona nariwe Nubona nariwe Jitsi nage mami Jitsi nage Yesu nune kure Nune kure Hey Suisa mimbaraga Nibutsa Nibutsa Wongera unyibutse Nibyibagirwa Nibyibagirwa Mwami uza nyibutse Mbyutsa kare Mbyutsa kare Niwemera ko ndyamira Mpore mvuge neza Mpore mvuge neza Mbyutsa kare mu gitondo Ku buzima bwanjye Mbyutsa kare Mugitondo niwemere ko ndyamira Mpore mvuge neza Mpore mvuge neza Mbyutsa kare mu gitondo Ku buzima bwanjye Mbyutsa kare Mugitondo niwemere ko ndyamira Hey
mvuge neza nibutse mwami ubuzima bwawe nibutse wongere unyibutse nimbyibagirwa mwami nimbyibagirwa mwami uzanyibutse nyusakare mwami nyusakare iwemere kunjya baravuga ineza yawe Dutakara mu gitondo manje dutakara mu gitondo niwemera ko ndabira more vugire ku buzima bwanjye haleluya barasifiwe hari igihe rimwe na rimwe dutegereza ko ibindi bintu bibyuka mbere yacu mu gitondo byarangiza bikatura amagambo mabi ku miryango yacu hari igihe dutegereza ko ibisiga n'inyamaswa zibyuka hakiri kare zikavuza induru twebwe tukumva ari ibisanzwe tukumva tugomba kuryama zikatura amagambo mabi ku miryango yacu ariko nasenze muri isengesho ndavuga ngo mwami nyibutsa umyibutse umbyutse kare kugira ngo ibisiga cyangwa abandi baturanye abandi bantu ntibatura amagambo y'ubuzima ntibatura amagambo atari yo ku buzima bwanjye sibyo nimba bafatanye nivuga ngo nyibutsa wongere unyibutse nimbyibagirwa mwami usa nyibutse mbyutsa kare mwami mbyutsa kare ntiwemere kundyamira mpore mvuge neza yawe ku buzima bwanjye nyibutsa nyibutsa wongere unyibutse nimbyibagirwa nimbyibagirwa mwami usa nyibutse dusakare dusakare ntiwemere kundyamira dusakare mu gitondo mpore mvuge neza yawe ku buzima bwanjye dutakare mu gitondo ntiwemere ko ndamira mpore mvuge neza yawe ku buzima bwanjye haleluya dukora akandi gace gato gusa kugira ngo dusezerane tuzahure muri konseri ku cyumweru dukomeze tugire ibihe byiza ababishaka gufatanya twese indirimbo gusa rutangaje yesu we aya mahoro atemba nk'uruzi mwami umunyabyaha nkanjye ubu ngendana nawe yo mbonye ikiganza cyawe undamira nzamuye amaboko nze gushima ndirimba hosana gitare amazi asuma ntantera ubwoba umuriro utwika ntacuza ntwara abanzi batera basubirayo birukayo ni kumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba nacyo nzaba wamamagaye mu izina ditaba ni mwami mwami ko nakwiye kwitwa wowe mwami ntiwigeze umbaza ibyanjye byahise wageze umwana mu rugo yeye kandi ibyo ntibashize amaga ndetse n'ibinkanga kuko turi kumwe yeye tumunye imbaraga nashize umwanda
munsi ntibinkaga amazi atuma ntara abanzi bantera basubireyo birukayo ndikumerahe nacyo nzaba ndikumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba ndikumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba ubundi umunyambaraga kaninge nashize amanga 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 ibyisi ntibinkaga turi kumwe amazi asuma amazi asuma ntantere ubwoba umuriro utwika ntacyo uzantwara abanzi bane basubireyo birukayo ndi kumera yesu nacyo nza nacyo nzaba ndi kumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba ndi kumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba ndi kumera yesu nacyo nzaba nacyo nzaba arambye nacyo nzaba nacyo nzaba amazi asuma ntabwo ubwoba umuriro utwika nacyo uzantwara abazi bane basubirayo birukayo kumera yesu nacyo nzaba